Ndagarutse nanone nihuta cyane mbahaye ikaze mwese mwese abari ku murongo wacu wa cano yacu mudukurikirana gatanu kuri gatanu ikaze kuri mwese abari muri Afurika n'abari Burayi ndetse no ku mugabane wa Amerika no muri Aziya muradukurikirana muri benshi cyane ndizera ko tubana gatanu kuri gatanu abarundi mumeze mutse bene wacu murakomeye uwiteka akomeza bampere umugisha namwe abimurenge hano muri Kongo mwumva ikinyarwanda mudukurikirana uwiteka abahe umugisha kubera ko mubona internet zanyu mukadukurikirana cyane cyane gatanu kuri gatanu reka mbaramburira amakuru yandi mbazaniye gye narababwiye ntarungu kuri Rwanda Paparazzi TV tuba tugomba guhora tuza buri kanya tubagezaho amakuru menshi bombori bombori hagati y'Ubudage ndetse n'Abarusiya ibindi noneho bifashe indi ntera ni ibiki rero mu Rusiya yamenye ko Ubudage buri mubanzi babwo ba mbere ngo mbetse ku buryo bahise baniyibutsa bakibuka igihe cyo muri cyo mu ntambara y'ubutita yo mu 1945 ubwo abarusiya batsindaga Abadage muri iyo ntambara ariyo yitwa icyo kintu bibuka iyo ntambara ukuntu yisha abarusiya benshi kandi yari yashozwe n'Abadage noneho ibi byose byavuye ku nkunga Ubudage burimo bwivuye inyuma burimo buratera inkunga abanya Ukraine kugira ngo bakomeze kurwana barwane n'Abarusiya ibingibi bamaneko ba mbere b'Uburusiya bahise babimenya ukuntu Ubudage burimo bwohereza imbunda zigerageza kuzacogoza abarusiya ku rugamba rwa Ukraine izo mbunda ni imbunda za kabuhariwe bohereje imbunda ziri mu bwoko bohereje imbunda ziri mu bwoko bwa G-Leopard tanka izingizi G-Leopard tanka zifite iminwa ibiri niba mwarazibonyeho mu mafoto amwe mujye mugerageza mukora ubushakashatsi murebe imbunda ziba zigezweho ku mbuga za internet bakunda kuzishiraho iyi tanka ifite iminwa ibiri irasa izunguruka no kandi noneho ifite ubushobozi bwo kurasa mu birometero 1,000 noneho rero ndashaka nkwibutse neza niba ukurikirana iby'iyi ntambara iri kubera muri Ukraine abarusiya barasa abanya Ukraine cyane bari kure ntabwo bakunda kubarasa babegereye kuko byaramenyekanye ko ingabo z'abarusiya ku butaka n'abanebwe ntabwo bazi kurasa intambara yo ku butaka kereka iyo bitabaje nk'abacochinia cyangwa bakitabaza n'izindi ngabo zagiye ziza zivangavangamo zizi intambara y'ubutaka niho bashobora gucogoza abanya Ukraine ariko kenshi babarasira kure aho umudage abonye ko ariyo ntwaro abantuza bari gukoresha abarusiya ariyo ntwaro abarusiya barimo gukoresha nawe agira gutya aravuga ati umuti w'abarusiya twawumenye reka natwe dufashishe Ukraine imbunda cyangwa nabino bifaru by'amatanka dufite hano mu bubiko bwacu tubyoherereze umwana wa Ukraine agenda bikoreshe babahaye imbunda babahaye izo tanka nyinshi cyane ku buryo zigiye muri Ukraine ndibaza uyu munsi niba ari kuwa kane ibyo ari byo byose bazohereje kuwa kabiri zishobora kuba zikiri ku mazi cyangwa se ziri kurizwa indege kugira ngo zigere muri Ukraine ibi ngibi rero ntabwo byashimishije leta y'Uburusiya ndetse n'uruhande rumwe kubavugiza ibingabo bamenye uko Ubudage burimo bwohereza imbunda zikomeye kugira ngo zijye kurukurwa zijye muri Ukraine bavuyeyo bahita bavuga bati tuributsa ko Ubudage ibyo bukora bwose mwibuke ko abarusiya babatsinze muri 1945 ati rero niba bagikomeje gushaka gushyigikira intambara ya Ukraine baravuga bati ibyo atuwabatsinze ntaho yagiye arahari atugomba kumenya ko igisirikare cy'Uburusiya hano muri aka gace
muri aka gace ka Saviote ari agace kakiri kagifite imbaraga ndetse umurusi yaracyakomeye. Ati nubwo izo mbunda muzizana ni muzizane ariko kandi murahembera kugira ngo muzabone intambara y'isi itewe namwe mukomeza gushyigikira Ukraine. Ati nimwakabaye mwivanga mu bibazo bya Ukraine. Ati kuko Ukraine dufite amasezerano twebwe abo ngabo ne bamwe mu bagaba b'ingabo b'u Burusiya bari barimo babivuga babicisha mu binyamakuru bya hariya mu Burusiya. Bamwe bagira gutya kubera ko kenshi badafite ubuvugiro bwumvikana cyane imirongo y'ibinyamakuru bya bimwe bagiye bayikatakata iyindi bayikura ku mbuga nkoranyambaga ariko bakoresha ibinyamakuru byabo tukabasha kubona aya makuru. Iki ni ikinyamakuru cyitwa Latest. Cyitwa Latest nicyo mu Bushinwa, nicyo cyanditse iyi nkuru kivuga ko abajenerali b'Abarusiya bagerageje guha Gasopo Ubudage bababwira ko wabatsinze ntaho yagiye ndetse ko nibakomeza gukora ibyo ngibyo bafite byinshi bahuriyeho bashobora kuza bafite byinshi bahuriyeho bashobora kuba abana bafungira umuriro n'amazi bakajya mu kangaratete. Ati ibingibi rero bishobora kuzabaviramo ibintu bikomeye ku buryo mushobora kuzahorangije. Ariko baravuga bati aho izo mbunda zinyura ziza hano ziza muri Ukraine turahabona twashize za jomeri hari ingabo zacu zishoboye isaha n'isaha azishobora kutagera muri Ukraine tukaza. Ingabo z'Abarusiya zikimara gutangaza ibyo ngibyo mu binyamakuru by'iwabo hariya ntabwo bigeze bagira ibindi bintu bakora bo bavuze ko ubwirinzi bwabo ndetse naho ibyo bintu bikoresho binyura barahazi kandi barabizi neza n'inzira bicamo ko bishobora kutagera no muri Ukraine. Ati gusa icyo mugomba kwibuka mwibuke ko duhuriye kuri byinshi ndetse birimo kubahagaze birimo kubafashisha n'ibindi n'ingano murabizi ku ifarini n'ingano byose byinshi cyane abahariye Burusiya na Ukraine nibyo byabigaburira nibyo biha abanyaburayi hafi ya bose ndetse na hano muri Afrika. Ati ibyo duhuriyeho ni byinshi dushobora natwe kubakomanyiriza mu bundi buryo ubwo ari bwo bwose. Ibingibi rero ntabwo byigeze bishimisha na gato abaturage b'Abadage abaturage bo mu Budage bo baragira gutya benshi cyane ku buryo n'ejo cyangwa ejo bundi ushobora gusanga bagiye mu muhanda kwigaragambya bo baravuga bati ntabwo Ubudage bukwiye gukomeza kwivanga mu ntambara ya Ukraine. Ati kuko ibingibi bigaragaza ibingibi iyo Ubudage buri kwivanga muri iyi ntambara byibutsa amateka yabayeho y'Abadage barwana intambara y'isi n'Abarusiya. Ati ibingibi nibyo Ubudage burimo gushaka kudukururira ati kandi bitakabaye ngombwa ati ni ugukurura inzangano. Abo n'abaturage bamwe bagiye bandika ku matwita abandi ubona ko bitabashimishije gukomeza Ubudage bwigaragaza ko buri gushyigikira cyane Ukraine. Ati ibi bintu ntabwo Ubudage bwari bukwiye no kubigaragaramo kuko Ubudage bufite amateka manini cyane n'Uburusiya mu ntambara y'isi yabaye muri 1945. Ati ubu ngubu icyakabaye gihari hakabaye Ubudage budakwiye no kuba bwakwivanga muri ibyo ngibyo turetse n'icyo ngicyo. Ni nayo mpamvu ibintu byacu hano birimo guhenda ibintu byarazamutse bijya komoka kuri essence ibikomoka kuri peteroli ibikomoka kuri gaze ndetse na gaze. Ati ibintu byaratumbagiye biri gutumbagira kubera yuko iyi ntambara yo muri Ukraine Uburusiya bugenda budufungira umuriro n'amazi tukabura imibereho ugasanga ntabwo tubayeho twishimye kandi mbere twari dufite amahoro. Bati rwose ntimukwiye gukomeza kwivanga muri iyi ntambara ahubwo mwakabaye munahagarika n'ibyo mubaha mukabihagarika burundu. Ibingibi rero ntabwo abaturage ibyo bari kuvuga ibindi bihugu by'i Burayi ntabwo babyumva neza bo baravuga bati reka ibi bihugu byiyemeje kumvisha Uburusiya muri Ukraine ati reka bakomeze babyumvishe. Ubwo ni ukuvuga ngo bamwe bitana ba mwana hari abizigamye kuri ibyo ngibyo bimeze nka gaze n'amapeteroli hariho n'abatarizigamye intambara yaje ibatunguye bakaba bibaza aho bazashinga umusaya cyangwa bazashira umusaya bakahabura. Ese buri umwe wese ukabona
yabigezeho ikibazo. Ariko ibingibi ntabwo biri kubuza umurusiya gukomeza guhata amasasu mu Ukraine, ahubwo uko bice yuko bwije warakomeza intambara abasokaho urufaya rw'amasasu. Icyo nakubwira cyo intambara irakomeje nanone mu majyaruguru ya Ukraine, nako mu burasirazuba bwa Ukraine intambara iracyahari. Ntabwo ubu ngubu Uburusiya buri kwigira imbere cyane busa naho hari ibindi bice bufata, ahubwo bwo ibirindiro byafashe bubihagazeho ku buryo utapfa kuza ngo ube wabanyaga aho bafashe. Ukraine yo irimo irakomeza kugenda isa n'ishaka kugaruza ibice bimwe na bimwe Uburusiya bwafashe, ariko bikababera ingora bahizi. Ntabwo byoroshye, intambara irakomeje. Jyewe ndi hano ku kibuga cy'imirwano, ndakomeza nkuzanira amakuru ari update kugira ngo dukomeze kubana gatanu kuri gatanu. Ngayo nguko rero, ubwo turi bane mu yandi makuru ndibuze kuza nkuramburira, nayo ya aza kuba ari ingenzi. Uwiteka bampere umugisha, ndabakunda. Ni Vidi Frank.